rero nk'igihe cy'isaha 8 n'iminota 2 niho numvise induru ivuga. Urabona ntabwo genere kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze. Ariko nyine abo mbana nabo nabashije kubabwira, nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumye turumva. Ngereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguriye nsanga intumbi byaryamye hano. Mu masaha ya 8 n'ijoro nibwo abaturage batuye mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza mu mudugudu wa Taba bagiye kumva bakumva ngo induru iravuze. Bityo ngo ni abanyeshuri bigaga ibisambo byari biteye, bityo aba banyeshuri bakabasha kwitabara ariko amamashini bari bibye yose n'ubundi bikarangira bayajyanye. Gusa ngo mu bisambo bitatu byari byateye uru rugo, bibiri muri byo byabashije kwiruka, umwe wari usigaye bakomeza kumwirukankana aza gufatwa n'aba basore bagera kuri 2 bari bamaze kwiba, birangira abarwanyije ngo mu kurwana baramukubita, birangira iki gisambo ngo kiyasize ubuzima nk'uko aba baturage bahageze mu gitondo cya kare ngo basanze umurambo wa nyakwigendera uri muri aka gace. Hari saa sita kuko nari narasinzira hakiri kare nyine, noneho mu masaha sita n'igice ntangira kumva abantu bakomeramo hano mu gipangu, noneho saa 8 ngiye kumva numva umuntu amanutse yirukanga n'imirindi bamwe bakomera bariya babibye bakiri ruguru bakomera ruguru, umwe yirukanse agezemo hari ahepfo bari abaturuka ruguru bamufata ahita nkurikiramo hari abantu baramufashe niko kumuzamura nyine. Nanjye mu gitondo mbyutse nje musangara ruguru ariko ntabwo bari bamufutse nyine yari yapfuye muri korodoro ureba ko nge ntuye mu bice byo hepfo, umuntu agwa hano hepfo bavuga ko umuntu yapfuye nanjye nabyumvise gutyo ko nari nkiye mu kazi bitewe n'akazi nkora ntambutse ava hano harapfira umuntu, ariko umuntu mu by'ukuri amakuru ye ni uko yapfuye yaragiye kwiba ahantu bagenzi bari kumwe baratoroka undi arasigara, nyuma aramwirukanka nani bwo yavunikiye hano hepfo avunikiye hano hepfo abandi baza bamwataka abandi yaragiye kwiba bari bagenye n'amakompyuta yabo n'abana b'abanyeshuri birangira bavuga ko bamukubitiye hano hepfo. Amakuru ariho nay'uko ngo yakubiswe n'abana b'abanyeshuri aba ngo yibye amakompyuta bagari bibye amakompyuta ko babagenzi be batorotse hasigara uwo nguwo, ntabwo ngombwa ko bamufata bugwate bitewe n'uko ari we wari usigaye, nta bicikanye ayo makompyuta bari bajyanye baracikanye. Rero nk'igihe cy'isaha 8 n'iminota 2 niho numvise induru ivuga. Urabona ntabwo genere kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze, ariko nyine abo mbana nabo nabashije kubabwira, nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumye turumva. Ngereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguriye nsanga intumbi byaryamye hano, ariko mu bishoboka yabasanze ngo mu nzu uko yikinguriye abasanga mu nzu, ubwo biba ngombwa ko nabo bitabara. Ubwo byumvikane ko iyo asanga umuntu nkanjye mu nzu ntaba yansize. Aba baturage bakomeza bavuga ko aba basore b'abanyeshuri uko ari 2 ngo leta yagakwiye kugira ikibafasha ngo kuko n'ubundi ngo bitabaraga. Umujura ntabwo twabashe kumumenya kuko apfira muri korodoro, ngiye bitewe n'amasaha ntahiraho ntabwo nabashe kureba isura ye, ariko nyuma aho polisi ziye na ribu n'iki nabashe kubona isura ye. Wabonye utamuzi? Nabonye ntamuzi. Byabereye aha ngaha rero twe twabyakire nk'isomo. Uko ibi bintu ni ibintu bisanzwe bibaho. Rero aba basore kwabirwaniriye birwaniriye mu by'ukuri. Ko kano kanya nubwo ndi umugore ntabwo umuntu yaza nsanga mu nzu ngo ne kutirwana afite imbaraga. Bari abana rero bararengana ahubwo ikibazo ni abajura dufite ubu ngubu. Gusa ntituzaho bituruka, ntituzi ngo bigenda bite, ariko abajura dufite kano kanya nanjye nubwo ndi umugore mfite kwirwanira kwirwanira. Nta mujura wantera afite imbaraga ngo ne kutamurwana. Icyo mfite nakimukubita. Na ntari bi kuko nabo yari gusanga mu nzu ntiyari kubakiza. Yari kubahitana. Nese umuntu agusanze mu nzu ari wowe wakora iki? Abyakiriye nk'umuntu witabaye. Yitabaye kuko nawe nta buzima yari kuharikura, yari kuhasiga ubuzima nyirurugo. Mu gutegura iyi nkuru, umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageraga aha habereye ibi bibazo, abanyerondo bo mu murenge wa Gatenga bamusabye kudacana kamera, yewe banagerageza kuyimwaka, ariko kubw'amahirwe uhagarariye polisi mu karere ka Kicukiro arahagoboka. BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa wo mu murenge wa Gatenga, gusa ntibyadukundira. Ariko nanone banenze imyitwarire y'abanyerondo
abanyirondo bari bari muri aka gace uburyo kibabangamiye itangazamakuru kuko kugira ngo tube twagera ku nkuru byaje kutugora cyane ndetse bagashaka no kutwaka ibikoresho by'itangazamakuru aho basaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ngo bagakwiye kuzajya bakebura aba banyirondo bakamenya uburenganzira bw'itangazamakuru ndetse n'akazi baba bashinzwe muri rusange gusa aba banyeshuri uko ari babiri bikekwa ko ari bo bakubise iki gisambo mu gihe bari barimo kwitabara bikarangira cyasize ubuzima bahise batwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngendije Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ntago bazi itegeko ribagenga mu gihe cyo kwambuka cyangwa igihe cyo guhagarara bapfa kuba bonye ngo ndashaka kwihuta bo bahita binjira muri mwigihe iriri bagasangamo imodoka bakaza bazibyigana ubwo bazibyiganye umupolisi agera ruguru hari undi wihishana agahamagara imodoka ifite puraki n'iyi ngo hari abanyamaguru ngo bari bari kwambuka muri zebura crossing ngo bahuremo ugasanga bo bapfuye kwandika batazi ikibazo cyahereye ni bamwe mu basanzwe batwara ibinyabiziga mu mihanda igiye itandukanye y'umujyi wa Kigali bakomeje gutabaza bavuga ko polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda rikomeje kubabangamira uko bwije n'uko bukeye nk'uko umwe mu batinyuze kuba batuvugisha yadutangarije ibyishye kibazo cyabo dufite nk'abashoferi mu muhanda turibura n'ikibazo gikomeye cyane kuko muri iyi minsi turi kugenda mu muhanda ukajya kubona imbere yawe polisi n'ababiriki batatu baraguhagaritse ngo viyeze bra crossing cyangwa ngo umuhanda w'abanyamaguru kandi uwo muhanda w'abanyamaguru nka kwa kundi muza harimo ambutiyaje imodoka zikaza zishoreranye abanyamaguru kugira ngo bahagarare imodoka ziba zitambuke nabo babone inzira bo bakazinzira baziseseramo bagera imbere ubwo guhera cya giri cyose cy'imbo bagahita bagihagarika bakagitangira ngo mwavire ngo abanyamaguru abanya umupolisi ubwo abapolisi ubona n'abari imbere yawe ariko abavuga ngo viyoye feruje ntabwo ushaka kubabona bo baragenda bakihisha bagahamagara na kudombo rimwe na rimwe reka nkwerekeza nk'urugero nk'ahantu bikunze kubera reba ngo iyi zebra crossing ya Nyabugogo iruhande rwa rwo n'isoko ry'abazunguzayi rero muri etaje ya Equity Bank ahantu hejuru hari afishaje niba ari ibipankarite bya Equity sinzi adamu umupolisi akihisha ku buryo uzajya ubona agatwe ko hejuru noneho wagera imbere ukumva guhagaritse ngo wavire abanyamaguru kandi nta munyamaguru wavyoye kuko urumva nta n'ubwo wajya kwinjira muri zebra crossing hari umunyamaguru ni ikosa bakomeza bagaragaza yuko polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda rishyize imbere guca amafaranga kurenza kwigisha abanyamaguru kugira ngo abashobore kuba bamenye kujya bagendera mu muhanda twebwe 90% niyo turebye dusanga abapolisi kugira ngo babanze bafate umwanya wo kwigisha abanyamaguru uburyo bagomba kuzajya binjira mu muhanda batambukana imodoka cyangwa baziseseremo bo bihutira guhana ntabwo babanza kugaragaza aho ikibazo gishobora gukomoka ndabona bafite gahunda niba ari ugushaka amafaranga niba ari iki sindabisobanukirwa neza ariko wumve ngo abashoferi mu muhanda bararengana cyane umutekano bakeneye mu muhanda ni mwiza ariko kwihutira guhana bakagombye gushyiraho byibuza ikintu by'abapolisi bagomba wenda nko guhagara hari ari zebura crossing hari aho atari feruje kuko ayo makosa niyo bakunze kuvuga bera bakabanza bagakocinga abanyamaguru bakabwira ati niba ubonye imodoka ziri kuza hagarara hano utegereze imodoka ihagarare iguhe inzira cyangwa nawe nujya gutambuka ubanze urebe hepfo na ruguru niba ubona harimo ambutiyaje kuko niziba zaba nyinshi zishoreranye reka guhita uzinjiramo nguze uzibyigabyigamo kuko ahubwo dukunda guhura n'ikibazo ahantu ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda senior superintendent of police Irere Irene avuga yuko kuri ubu ngubu polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda basigaye bafite amayeri menshi nk'uko yagiye abidusobanurira ibyo bavuga nyine babivuga nk'abashoferi kandi bari ntabwo twebwe dukora tugamije kwinjiza amafaranga urumva twebwe tugamije ko umutekano mu muhanda umera neza ariko rero urenze no ku mategeko n'amabwiriza kubihanirwa ntabwo ari igitangaza atagaragara se ni nkahe kwaba yambaye yunifomu avuga atagaragara ni ibyo ubwo ibyo bashaka kuvuga
nuko umuntu ashobora kubona ikosa ari kuri poste imwe akabwira poste iri imbere amakosa we yobzavinze yabonye ibindi baba bavuga byo guhisha police police mu poste wa mwisha he nasi yuri muri etage waba guhishe cyane ubwo ahubwo uri kugaragara cyane ntegeye kugira ngo arebe byinshi twebwe inzira izo ari zo zose zigamije umutekano wo mu muhanda inzira izo ari zo zose zitahura amakosa twazikoresha kugira ngo uwayakoze kugira ngo dukumire ibyaha uwayakoze tumuhamagare cyangwa se tunamubwire yuko nyine yakoze amakosa arabibwira yuko iyo atabona uniforme mu muhanda cyangwa se imbere ye ashobora kwitwara uko abonye dushobora no kumuhana tutabonanye gutya kubera yuko dufite uburyo butandukanye bushobora gutuma dutahura ko umuntu yakoze amakosa. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.